Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye paa bi tv nanso Eh, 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 eh. Sha duturutse kure pe. Sasa huyu Harya sanga wari umbwiye ngo waruje. Yego. Ngaho uvaho rero ubu ndahakugejeje ariko urahita ubona akanimero. Ariko nawe urahita unyishyura. Urimo satani. Ninde ukwishyura? Hari undi muntu uri kumwe nawe se ni wowe ndikubwira urahita unyishyura. Oya kukwishyura. Kwishyura burya nta buriya keretse nawe wenda naje ufite nka moto nkagutega ngiye nguhaye lifuti. Aho nyine nkomeze hari ahandi hantu nari ngiye. Nyishyura mwana reka kuzana ibintu by'amagambo menshi. Reka ye. Isuri seriye mukobwa. Noneho ndi gukina. Neza ndakwishyura wakoze iki? Wantwaye nta kasike mfite kandi nturi hasi nari gupfa. Sobanuye ngo ugomba kunyishyura. Urimo satani. Kwishyura se kandi. Kandi ikibatse gato. Turashize. Ahubwo ni gute wowe turarana mu gitanda wanyuze urashaka kugenda utanyishyura. Nde wararanye nawe? Wowe. Ako muko tekereza neza njyewe ngusanze hariya hepfo ku muhanda hepfo nkuhari ifuti ndakuzana ntabwo twararanye. Twararanye byibuke neza wabyemera utabyemera ariko byabaye. Erega buriya n'ubundi burage zijya zibaho. Burage se yajya no kubaraga nawe wamushenze. Kugira ngo unyishyure. Isuri seriye njyewe nawe twararanye. Urabona ndi imikino se? Basaze ariko njyewe nawe twararanye. Nasaze urabona ndi gutora amashashi se? Tekereza neza nyamu ntabwo twararanye. Nakubwiye ko ndi gutekereza nabi. Ibyo nakubwiye niko bimeze. Ikindi kandi njye sinjya ndarana n'udukobwa twa mukarage. Nanjye sinsanzwe ndarana n'inzinga ariko uyu munsi byambayeho. Ushatse kuvuga ko twararanye njye nawe? Nawe ariko urabizi. Uretse uzabaze ayo magambo uri kuvuga nuko naraparika moto. Mbanze nyiparike ahubwo vaho. Ayo magambo uri kuvuga. Rono. Ahubwo uranyishyura cyangwa ni moto yawe uribuze? Ako se mukoreka mubaze ikintu. Nyitize nishyure. Nese ko ntacyo yanjye iyo yari kugiza ibiki kandi. Wowe amafaranga yanjye kutari kuyamara. Nese muri mayaye mafaranga. Njye nakubwiye ikintu nshaka kunyishyurira ni iki? Kuntwara nta kasike nambaye kandi wabizi ko intura hasi nari gupfa. Icya kabiri amagambo yawe yagiye unsakuriza none ikindi kiri kuntera n'umujinya ni ukuntu twararanye shaka ukanga kunyishyura. Inzingo ziza ni ibikuri bakaza kwirirwa bazitira abantu mu muhanda. Hose nk'aka kagoryi ko kaje gaturuka he? Ubundi biri gupfa icyanga kuki ko ndi kumva. None se ibyo turi gupfa birakureba ko uzahitambika mu bihe. Biramureba nyine rataka kumbwira ukuntu byagenze. Yego rata. Uru ruzingo rwantwara. Runtwara kuri moto nta kasike. Nta bidahagije agenda anyugira mu gutwi. None ikindi kibabaje kurushaho ibyo ntacyo byari bitwaye. Twararanye yanga kunyishyura. Ukivuga ku bintu byo kuraranuka utamwishyura. Uretse ako mukongera njye nawe twararanye. None niba twararanye wanje ni hehe? Hariya naraye. Hehe nyine waraye. Hariya mu gitanda. Ariko uri kuneza aho ngaho ntabwo ibyo biri hano bikureba. Nzenzi ziba nyine ziba. Hano iyo kontake. None se nje kukubaza kontake no kuziba bihuriye he? Bihuriye mu kurana n'umukobwa mushiki wanjye ntumwishyure. Uyu mukobwa uretse gatoya. Umukobwa uko yaba ameze kose ntabwo yavukana n'igikuri nkawe. Ni gute noneho ararana n'ubuzima nkawe? Wowe uza kuza kurarana nanjye ugeze utekereza kungirira. None njye nawe twararanye. Twararanye nyine. Ahubwo wanze kunyishyura wabyanze. Kontake ndayifite. Ariko ubundi reka manze nkubaze ndakwishyura angahe? 300,000 byonyine. Ngaho moto muyitware.